Mwaramutse neza, icyumweru cyiza kuri buri wese aho aherereye, amahoro y'Imana arenze ayo umuntu yibwira cyangwa yatekereza arushaho gutwarira mu mitima ya buri wese aho aherereye, kandi rwose ubwiza bw'Imana bubarasire, Imana irushaho kubishimira. Reka twiragize Nyagasani kugira ngo arusheho kubana natwe. Data mwiza udukunda, twemerere ubwiza bwawe butumurikire, twemerere amahoro yawe atembe nk'uruzi muri twebwe, kandi asakare ave kuri twebwe agere no ku bandi, none iteka ryose Yesu urakoze. Amen. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana dusanga mu Bami ba kabiri ibice byaho 3. Kuri iki kiganiro ngo umunyabwenge yakora iki? Umunyabwenge yakwiga ubwenge bw'imigenzereze. Ubwenge bw'imigenzereze, imyitwarire mu gihe uhuye n'ikibazo, mu gihe hari ikintu winjiyemo ukabona igisubizo, uburyo ucyitwaramo, iyo migenzereze nta handi wayikura usibye kwihabwa n'Imana, kwihabwa na Mwuka Wera. Rero ni ubwenge bw'imigenzereze. Rero aba bami bari abami 3 bishyize hamwe, ngo umutwe w'amagambo uravuga ngo umwami w'Imowabu agomera Abisiraheli, Imana ituma banesha Abamowabu. Ubwo ni Abisiraheli banesheje Abamowabu. Ubwo Abisiraheli barimwo wa muryango w'Abayuda na cya gice cy'Abisiraheli bishyize hamwe, rero baza kunesha abantu b'Imowabu. Reka turebe ukuntu byagenze. Hariho ngo kuri uyu murongo wa 4 ni Abami ba kabiri ibice 3 ku murongo wa 4 haravuga ngo kandi Mesha umwami w'Imowabu yari atunze intama akajya atura umwami w'Abisiraheli. Ubwo yabukemuye ku ntama ze z'inyagazi agahumbi n'iz'amapfizi agahumbi. Ariko Ahabu amaze gutanga, umwami w'Imowabu agomera umwami w'Abisiraheli, yaramugomeye ntiyongera kumuhereza ya maturo yajyaga amuhereza. Bami rero wa mwami w'Abisiraheli aza kubwira bagenzi be ati ko uyu mwami yangomeye, mwamfasha mwaza tukishyira hamwe tukajya gutabara. Baramwemerera, ambwira ati tuzatabarana. Arambwira ati ye tuzatabarana nk'uwitabara, ingabo zanjye ari nk'ingabo zawe n'amafarashi yanjye ari nk'ayawe. Arongera aramubwira ati turazamukira mu yihe nzira? Nawe ati tuzanyura inzira yose y'ubutayu bwa Edomu. Baciye mu nzira y'ubutayu, bageze rero ikibazo rero bahuye nacyo muri ubu butayu, ngo barazengurutse bamara iminsi 7 bagenda mu butayu. Ni abami 3 bishyize hamwe, umwami w'Abisiraheli, umwami w'Abayuda n'umwami wo muri Edomu. Barangije rero kugenda bishyize hamwe, bahura n'ikibazo cy'uko babuze amazi ngo banywe bahereze n'ingamiya bari bafite. Barangije bagira ubwoba bati aho Imana ntiyadukusanirije hamwe kugira ngo iziturimburire muri ubu butayu? Umwe agira igitekerezo, aravuga ati ariko ubundi hano muri aka gace nta hantu hari umuntu w'Imana? Undi arabwira ati rero hari umugaragu wa Eliya, wa wundi witwa Elisa, atatuye hariya hafi, reka tujyeyo. Baragenda bagezeyo kubera yuko uyu mwami w'Abisiraheli yari umuhungu wa Ahabu, kandi Ahabu yari yaragomeye Imana, yari afite umugore witwaga Yezebeli wasengaga ibigirwamana, kandi Yezebeli yari afite amateka atari meza hagati ye na Eliya. Rero Elisa nawe kuko yari umugaragu wa Eliya, amubonye amubwira ati ngiye mpuriye hehe nawe? Genda ushaka abahanuzi ba nyoko cyangwa baso aba aribo baguhanurira. Ariko undi nawe ntiyivumbura, aramwinginga ati tubabarire kuko duhuye n'ikibazo, turi muri ubu butayu, ahari Imana yaduteranije kugira ngo iturimburire muri ubu butayu. Undi arambwira ati reka ngirire uyu mwami w'Abayuda dusenge. Ngo bafata inanga bararirimba baracuranga, hanyuma kuko Elisa yari umuntu w'Imana, ngo arangije arababwira ati, ni ijambo ryari rivuye ku Uwiteka mu bice bya 16, ngo arahanura ati Uwiteka aravuga ngo nimukwize iki kibayamwo impavu, kuko Uwiteka agize ngo ntimuza kumva umuyaga, ntimuza kubona n'imvura, ariko iki kibaya kizuzura amazi, munywe mwuhire n'amashyo yanyu n'imikumbi yanyu. Icyakora ibyo biroroshye
k'Uwiteka, ndetse azabagabiza n'Abamowabu. Muzatsinda imidugudu yaho yose igoswe n'inkike z'amabuye n'imidugudu iruta iyindi ubwiza. Igiti cyiza cyaho cyose muzagitema, musibe n'amasoko yaho yose, kandi imirima myiza yaho yose muzayisibishe amabuye. Bari bahangayitse, bari bagize ikibazo, bari batangiye kugira ubwoba, bataho ntitwatekereje nabi, bataho Imana ntigiye kuduhana, ariko bigira inama, baratekereza ngo reka tujye kugisha Uwiteka inama. Aha niho hari bwa bwenge bw'imigenzereze. Ese wowe iyo winjiye mu kibazo, iyo kigukomereye, iyo kikuremereye, ugikemura gute? Wifasha kurira? Uratera nawe ukitera? Bigenda gute? Aho ubwenge buherereye rero ni ukugenda ku birenge by'Umukiza, ukamubwira uti ninjiye muri situation ihagaze gutya, irankomereye, ntabwo nzi uburyo nakemura iki kibazo. Bari abami, bari bakomeye, abami 3 bari hamwe, bari vuga ati turi abami, nitujya kugisha inama uriya mugaragu wa Eliya turaba dusuzuguritse, turaba ducitse amazi. Noneho nawe ibintu yababwiye nta bwenge bwagaragaragamo, ariko ngo ibipfu by'ibibwiriza ni iby'Imana idukirisha. Nabo baragiye arababwira ngo mugende mucukure impavu. Ibaze nawe ngo ntimuri bwumve inkuba, ngo ntimuri bubone imvura igwa, ngo nta mirabyo muzabona. Tumenyere ko imvura igiye kugwa, igicu kirahinduka. Tumenyere ko imvura igiye kugwa, inkuba zirakubita, imirabyo ikaza, imiyaga igahuha, tukavuga ati mwanure muve mu nzira, imvura igiye kugwa. Ariko we yarababwiye ibintu bihabanye, ibintu watekereza nawe ushyize muri logique, uri umuntu w'umwami, wavuga uti uyu muntu ni n'umusazi, wanabisuzugura. Ariko kuko bari bazi agaciro, nabo iyo batari babihaye agaciro, ntibari bujye kureba uyu mugaragu. Bageze ngo arababwira ati mucukure impavu, hanyuma Uwiteka muzabona iki kibaya cyuzuye amazi. Ni ukuri n'ibintu biremereye, ni ibintu ushobora gusuzugura ukavuga uti reka. Si ibintu byakunda gute, byashoboka gute? Ducukure impavu tugende, abantu bari butubone ducukure impavu, se baravuga twasaze. Ariko bo ntibahaye agaciro ubwami bwabo n'ubuhanga n'ubushongore n'ubukaka, ahubwo batekereje, bahaye agaciro uwo muntu bagiye kureba n'Imana imurimo. Baravuga ati kuko Umwuka Wera n'ijambo ry'Imana biri muri we, reka dukore ibyo atubwiye. Baragenda bacukura impavu, baratuza, ngo hanyuma ngo kugasusuru, ngo mu karengarenga, ngo bagiye kumva ngo mu gihe cyo gutamba igitambo, ngo babona amazi aratembye muri cya kibaya. Babona amazi aratembye araje, ngo baranywa, buhira n'ingamiya zabo. Ubuzima, kuko tuzi ko ahantu hari amazi haba hari n'ubuzima, ubuzima burongera bukirema, bukaba bushyashya. Hanyuma rero bamaze kunywa amazi, bamaze no guhembuka, nabo baragira n'umunezero, kuko ibyo yari yababwiye ati biroroshye, Uwiteka azabahereza amazi yo kunywa, azabagabiza n'ababisha banyu. Bamaze kubona amazi, bahise bagira n'icyizere cy'uko bazatsinda na ya midugudu bagiye kurwana nayo. Noneho uwumva ukuntu Imana irwana urugamba bucece, bisaba kwizera no gutuza. Karya jambo rivuga ngo mwituze no mu byiringiro hajya havamo igisubizo. Ni ijambo rigoye, kuko kugira ngo ubashe gutuza ufite ikibazo biragoye. Bisaba ko Umwuka Wera aza akaguhereza gutuza. Bisaba kujya ku birenge by'Umukiza akaguhereza imbaraga zirenga cya kibazo ufite. Rero ngo mwituze no mu byiringiro havamo igisubizo. Nabo baratuje, mwumva ukuntu Imana yabarwaniriye. Noneho bwa bwoko bagiye kurwana nabwo bw'Imowabu, ngo baje, wumva ukuntu Imana yabigenje ku gice cya 22, ngo Abamowabu bazinduka kare mu gitondo, babona izuba rirasiye ku mazi aberekeye atukura nk'amaraso. Sinzi nimba hari ukuntu buri wese ashobora kuba bizi, wenda nk'abana bato nibo baba batabizi, hari ukuntu izuba rirasa hanyuma ukabona ikirere kiri gutukura ukuntu. Noneho aba bantu nabo ngo hari ukuntu izuba ryarashe, hanyuma hejuru y'amazi, igicucu cyangwa se ya mirasire hejuru y'amazi haratukura. Kuko aba bantu bari bagiye ku birenge by'Umukiza, bari begereye Imana, barayibwira, bayemerera ko batabashije, badashoboye. Yo ibaha ubwenge, irababwira ngo amazi ndayabaha, munatuze muzanesha ababisha banyu. Noneho Imana ihita igenda ikinjira mu kibazo imbere hagati, ikagikemura. Noneho yakoreye gute? Yakoreye muri ayo mazi.
hari ukuntu Imana ihita izikambura ubukana, ikibazo ubukana cyari gifite ikacyambura uburemere n'ubukana, noneho ikarwanisha ibintu ubona biri simple, ibintu ubona twakwita ko biri funny, ibintu twavuga ko biciriritse, ibintu bitarimo n'ubuhanga, bisaba ngo wiyoroshye wizere Imana gusa. Nabo rero Abamowabu ngo babonye amazi arasiye hejuru, izuba rirasiye hejuru y'amazi riri gutukura, amazi ari gutukura nk'amaraso, baravuga bati dore amaraso ni ukuri, ba bami bararimbutse. Wumve Imana ihita inyuranya ubwenge n'imitekerereze yabo, ngo ni ukuri bararimbutse. Urumva babonye hejuru y'amazi hari gutukura, bahita bibwira bati ba bami bararimbutse. Ingabo zabo zisubiranyemo ubwazo, none yemwe Bamowabu nimuze tujye kwinyagira. Sinzi Umwuka Wera ndamwinginga kugira ngo buri muntu wese wumvira ijambo amuhereza uburyo bwo kuryumva atuje muri we, abashe kubisobanukirwa. Birashoboka ko hari ikibazo ufite kikuremereye pe, kibabaje umutima. Ni uburwayi se, ni ideni rya banke, ni bizinesi iri guhomba, ni ubuzima butagira impinduka, hari ibintu byinshi wowe uri kubyumva bitewe n'ikibazo ufite. Aba bami mbese uko ubyumva uhitereka wowe. Ahari umwami w'Abisiraheli cyangwa w'Abayuda, uhita uhitereka wumva ari wowe. Bari bafite ikibazo gikomeye kiremereye, noneho kuko bemeye bakagisha Imana inama ikabereka ubwenge bw'imigenzereze, bo yarababwiye ati biroroshye nzabagabiza ababisha. Abanzi babo batangiye kubona izuba rirasiye hejuru y'amazi, bo baribwiye mu mitima yabo ngo ba bami basubiranyemo, ngo ingabo zabo ziricanye, nimuze. Ntabwo bagiye nk'abantu bagiye kurwana, ntabwo bagiye nk'abantu biteguye urugamba, ahubwo bagiye nk'abantu bagiye ngo kunyaga. Uri kubyumva? Bagiye nk'abantu bagiye kunyaga ya magare y'intambara, imyambaro, ibyo kurya n'ibindi ba bami batatu bari bafite. Noneho kuko Imana yinjiye muri icyo kibazo, ibintu babifashe mu buryo bworohereye kandi urugamba rurahari. Rero iyo wiragije Imana iragenda ikajya ku ruhande rw'aho ikibazo cyari kukwica kiri, ahubwo bigahinduka ikibazo kigukiza. Twumvikane, bisaba ko wegera Imana, bisaba kujya ku birenge by'Umukiza ukamubwira uti ngiye sinshoboye, simbashije, ikibazo kirankomereye, ikibazo kirandemereye, ariko mbigenze gute? Kuko Imana uyeretse ko udashoboye kandi uyeretse ko yo ishoboye, ibyinjiramo. None se uru rugamba uri kurwumva ukuntu ngo bo bitegereje amazi bagahita biha igisubizo cy'uko abami basubiranyemo, bakagenda nk'abagiye kunyaga, ngo baragiye babagwamo. Abisiraheli baje biteguye kurwana, nubwo bari aho ngaho mu butayu bakambitse, ntago basinziriye. Babandi baraje babituramo, bo baje gufuya, kwiba no kugira gute, babagwamo, ngo barabica. N'abashatse guhunga barabakurikirana, barabica, bagera mu midugudu yabo ngo barayisenya, kuko Imana yari yababwiye ngo nzabagabiza ababisha banyu. Babami bararimba, wa mwami w'Imowabu arasenyuka, n'abantu be barapfa, n'imidugudu miremire bayitera amabuye, birasenyuka. Umwami nyine nuko yarimbutse, babandi b'Abayuda n'Abisiraheli nuko batabawe, babona ubwiza bw'Imana. Rero umunyabwenge yakora iki? Yajya ku birenge by'Umukiza akamwigisha ubwenge bw'imigenzereze muri situasiyo ikomereye umutima, muri situasiyo ikomereye ubuzima, muri bizinesi ubona iri kugenda imanuka hasi. Wakwegera Yesu, ntiwiringire ubuhanga bwawe, ntiwiringire ubushobozi bwawe, ukemera ibyo Imana ikubwira, ugaca bugufi, ukabona ubutabazi buyiturutseho. Murakoze. Umwami Yesu arushaho kubamurikira, ubashe kubona ubwiza bw'ibyo adutegurira. Amen. Mwami mwiza, ndagushimiye kuri mwiza kandi ubere mwiza abagutegereje bose. Twebwe turavuga nk'abantu, ariko umurimo wo guha agaciro no kumeza iri jambo mu mitima y'abantu ni wowe. Umuntu arahinga ariko ntabwo yagusha imvura. Umuntu arahinga agatera imbuto, ntabwo yategeka icyo yateye ngo ni kimere. Ariko wowe kuko ari we muhanga, ko ari wowe muhinzi w'ukuri, ubasha kumeza ibyo umuntu yateye. Nanjye unyemerera ijambo
rishora imizi mu mitima y'abazaryumva kandi rikora umurimo mugari w'icyo waritegekeye. Ni mu izina rya Yesu Kristo mbisabye nizeye, amen.